Nanone ni umusizi w'icyatwa urara amajoro ahanga, agahura n'ingorane, agaharanira guhangamura imitima y'abakunze kubw'imitoma, n'uwinangiye akamugarura mu rukundo. Ati: "Unkumbuje urwanjye, kamamagara urwanjye ruze, ntuze nkunde ngwize ituze, hehe no kubabarira mu rukundo." Unyumva ibisigo bya Gerard Ngango izira kuganzwa, nyemerera nanone nkubwire uko nasize. Byatangiye numva umusizi w'icyatwa u Rwanda ruzira umwaga, akajya asiga avuga mvuga, aziga nziga, yitsa nitsa, yazimiza nkazimiza, yaterura nkaterura, bikankumbuza inganzo, bikantera umwete, bigatuma asiga uko mbishoboye, ngashimangira injyana gakondo nyarwanda. Oya rwose, nitureke ubuvanganzo buganze bugaba amashami aho bushaka, ubushake mfite bwe kupfira ubusa. Nukora shaya bashamadukire gushagara injyana nyarwanda, hato tutazashurashura tugashamaduka yadushiranye, tugashaka gushoka injyana tutazi aho yakomotse. Dore inshuro zose nasize, harageze ngo ibiragano bishinge, bishore imizi aho bishaka, ishuri ibihumbi, kandi turabishoboye. Ubushobozi tubikorana buradushoboza. Nidushinga imizi, nta gushidikanya bazadushagara babona ko tutagishaka kripa, maze bicare bige. Kora subscribe tuzakomeze kubana neza.